ibyo ukora bikora utitaye ku bantu, bikora utitaye ku bantu, abantu bima amaso mwene data, abantu bima amaso muvandimwe mwijuru dufite Imana. Uyu munsi dufite ubuhamya bw'abantu benshi dukwiriye kureberaho, dukwiriye kumviraho Imana yagiriye neza. Dufite ubuhamya bw'abantu benshi bahamagawe mu bihe bigoye. Dufite ubuhamya bwa Meshaki na Saduraka na Bedenego ubwo bajugwaga mu itara ry'umuriro. Iyo tubyumvisha uyu munsi wa none twumva ari ibintu bidashoboka, ariko ni nkuko natwe muri iyi minsi duhagazemo hari abantu tuzajya tubwiriza bakumva ko bidashoboka, hari abantu bazagenda bumva amateka bakumva ko ibintu byabayeho bidashoboka, ariko mu ijuru dufite Imana. Nimukomere. Imana yaguhaye urubyaro yari ifite impamvu yaruguhaye, kandi nawe Imana yarwimye, ntabwo yarukwimye, ahubwo ni igihe kitaragera. Haleluya, Yesu nashimwe. Bantu Imana turabashimiye, tubanje kubakira mu ijambo ry'Imana tugiye kuganira kuri uyu munsi wa none. Nifuje ko uyu munsi twaganira ku ijambo rivuga ngo kubana n'abantu. Abantu mubana bari bo ni bantu ki? Mbese ndashaka ko tuganira icyanditswe ijambo ry'Imana rivuga ku bantu, kuko umuntu ni mugari niko ijambo ry'Abanyarwanda rivuga. Ariko mbere na mbere dushimiye Imana twemereye kuri uyu munsi kuba turi kumwe, kuba tubanye muri aya masaha. Mbanje kugira amahoro y'Imana bane namwe. Amazina yanjye nitwa Nshizirungu Vincent, ndi umugabo, ndubatse, nsengera mu itorero rya Pefa, ndi umudiyakoni mu rusengero, ndi umuririmbyi. Ibyo byose mbishimiye Imana. Ntabwo navuga ngo uruhare nabigizemo n'ukubera njye, ariko n'ukubera Data wo mu ijuru. Ndabakire rero ndagira ngo tuganire ku magambo aboneka mu byakozwe n'intumwa. Turasoma tuhera ku 28, tuhera ku murongo wa mbere tugeze byubuze nko ku murongo wa 6. Umurongo mbere avuga ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo inciri numa Paulo ntiyagira ikintu aba. Bagaragu b'Imana, hari ibintu byinshi byagombaga kuba byaradukomerekeje cyangwa bikadukura mu ibyizerwa, ariko kubera ko Imana ari kiri kumwe natwe, Imana ari kiri mu ruhande rwacu, nta kintu cyatubayeho. Hari byinshi byagukomerekeje byagomba gukura mu nzira, hari byinshi byagukomerekeje byagomba gukura aho uri uyu munsi, ariko kubera ko Imana ikigufiteho uruhare, nta kintu cyakubayeho. Umurongo wa mbere avuga ngo tumaze gukira tumenye yuko icyo kirwa cyitwa Merita bene igihugu batugirira neza cyane, bakaducanira umuriro, bakatwakira twese, kuko hari imvura n'imbeho. Tubanze tugeze ku murongo wa 2. Igihugu turimo cyangwa igihugu tubamo, turi mu bihugu bitandukanye, ariko icyo Paulo yarashatse kuvuga, bari bafite urugendo rurerure kandi rutaboroheye. Ariko ijambo ry'Imana tubwiye ngo bamaze kwambuka inyanja bageze hakurya. Paulo yambuka, hari abo yambukanye nabo, hari abo yagendanye nabo, nkuko natwe muri urugendo hari abo turi kumwe, hari abo tugendana, hari abo tubana, hari abo tuvugana, hari abo twizera, hari abatatwizera, reka tubivuge gutyo. Ariko abantu Paulo yafatanye nabo urugendo, mu rundi rurimi bari abizerwa kuri we, kuko nimba hari abo muririmbana ni abizerwa kuri wowe, ubabitse ibanga, urabaganiza ikiri ku mutima wawe. Ariko abo Paulo yagendanaga nabo ntabwo yari yakabamenye. Ijambo ry'Imana tubwiye ngo bamaze kwambuka igihugu, bamaze kwambuka ikirwa, bageze hakurya kwaba aho ikirwa cyari kiri, cyangwa abari batuye kuri icyo kirwa, ngo babona ko bagomba kugirirwa neza n'abo bantu bahasanze. Bibiliya tubwiye ngo babacaniye umuriro barota. Ariko ntibacaniye Paulo wenyine, ariko kubera ko ari wasa nkaho afite umuhamagara, afite ishyaka ry'umurimo. Bibiliya tubwiye ngo ukomeje hepfo babacaniye umuriro barota, Paulo bari we usa nkaho agira ishyaka ryo gucanira abagenzi be,
afata umuganda w'inkwi wari aho, atangira gufata inkwi kugira ngo ashyire kuri wa muriro. Wisesengurire, wirebere nawe, ubanze wicungurore mu murimo urimo. Hari ibyo ufitemo umuhamagaro kandi mwinshi, hari ibyo urimo gushaka gukoreshamo imbaraga nyinshi, ariko ibicantege birahari. Hari ibyo urimo gukoreshamo imbaraga nyinshi, ariko n'ibikurwanya nabyo ni byinshi. Ariko mu ijuru dufite Imana. Ntucike intege, nta muntu waguhamagaye. Ijambo ry'Imana tubwira ngo twahamagawe turi benshi, ariko hitaba bake. Muri abo bake babashe kwitaba ni wowe nanjye. Reka dukore icyo twahamagariwe. Yesu nashimwe cyane. Ikintu cya mbere nakubwira ngo komera. Iyaguhamagaye irahari, kandi iyo Mana yaguhamagaye niyo kwizerwa. Ntucike intege, ntusubizwe inyuma n'abantu, ntusubizwe inyuma n'amagambo y'abantu, ntusubizwe inyuma n'ibyo ubona biguca intege, ahubwo menye neza ko mu ijuru hari Imana yaguhamagaye. Reka dukomeze gato. Dusomye ku murongo wa 2 avuga ngo bene igihugu batugirira neza, baducana umuriro turota. Paulo nkuko yari afite ishyaka ryo guhamagarwa vuba kandi yihuta, navuga ngo yarihutaga kuko uko duhamagawe twese siko tugenda. Hari uhamagarwa muri uyu murimo akabigendamo gake, nkuko imvugo z'iki gihe bivuga ngo bigendemo gahoro. Ariko babacana umuriro barota. Paulo abo wa mbere kugira ngo afate za nkwi azishyire ku muriro. Afata wa muganda w'inkwi atangira kuwuhambura kugira ngo acanire bagenzi be kugira ngo bote. Murongo wa 3. Ariko Paulo amaze guteranya umuganda w'inkwi amaze guteranya umuganda w'inkwi kugira ngo azicane, incira iva mu muriro imuruma ku kiganza. Haleluya. Incira iva muri wa muganda w'inkwi ko yarimo kuzihambura imuruma ku gikonjo. Abo bari kumwe kandi bagendanye babonye iby'incira ikoreye Paulo, ntibigeze bavuga ngo wa Mana we, uyu muririmbyi twafatanyije urugendo, uyu mwinginzi twafatanyije urugendo, uyu mukristo mugenzi wanjye twahamagariwe rimwe twafatanyije urugendo, reka iki kimubayeho Mana ukimukize. Ntawe ugiye asenga iryo sengesho. Ahubwo ukomeje hepfo murongo wa 4, bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikonjo cye, baravugana bati ni ukuri uyu muntu n'umwicanyi. Nturora nubwo yakize mu nyanja idaca urwa kibera, ntimukiza kubaho, ntimwemera kubaho. Katwe tugarukiye aho. Yesu nashimwe cyane. Urebye Paulo we ntabwo yari yitaye ku bantu. Yarazi neza yamuhamagaye yariyo, yarazi neza yamuhamagaye ko ari yo kwizerwa, yarazi neza ko yamuhamagaye ari yo kwiringirwa. Paulo ntiyita ku magambo y'abo bantu batangiye kumutega urugendo yagize acika mu nyanja. Ariko bagenzi be bafatanyije urugendo muri uyu murimo baravuga ngo yamurokoye mu nyanja, akaba ariyo Mana bizeraga natwe twizera, kandi n'uwo Imana twizera ni Imana idaca urwa kibera, ntibera. Ijambo ry'Imana tubwira ngo ni Imana itarobanura ku butoni, ngo ni Imana ivubira imvura babi n'abeza. Baravuga bati Imana idaca urwa kibera, nubwo yakize urwo mu nyanja, ntabwo akiri urwo uyu munsi. Yesu nashimwe. Ariko Paulo ibyo bintu byose yahuye nabyo abyima amaso. Ibyo bintu Paulo yahuye nabyo abyima amatwi. Impamvu yabyimye amatwi si uko atabonaga koko ko agomba kuhagwa, ariko yatekereje ko yamuhamagaye. Yima amatwi abantu, abatangiye kuvuga ko idaca urwa kibera abima amatwi. Yesu nashimwe cyane. Ni nkuko kuri uyu munsi wa none mu kazi ukora harimo ibicantege, no mu muryango ukomokamo harimo ibicantege, no mu buzima turimo bwa buri munsi uyu munsi turimo kurwana nabwo harimo ibicantege. Ariko byiba amaso,
ntihazagire ikigukura mu byizerwa, ntihazagire ikigukoma mu nkokora kugira ngo ubuzima butume ugamburuzwa ngo utangire gusubiza amaso inyuma ngo uvuge ngo hari wenda iyampamagaye nshobora kuba uko nahagurutse uyu munsi ubona atari ko ndimo. Ijambo ry'Imana tubwira ngo abahamagawe mu gitondo abandi bakaza nyuma ya saa sita bose bahawe imigabane ingana ku Mana, nta mutoni ku Mana. Ntuzakangwe n'ibihuhamagawemo, ntuzakangwe n'abo ugiye kubwira muri ibi bihe. Birashoboka ko ubona ko abo ugiye kubwira batarimo gushaka kubyumva, ariko wowe kora icyakuzanye, kora icyo wahamagariwe. Umuririmbyi yavuze ngo tubwire abantu iby'ijuru kandi ngo byururutse imitima. Haleluya! Ibyururutse imitima ni byinshi kandi birahari dukwiriye kubwira abantu, ariko nanone dukwiriye kubwira abantu ibidukura mu rungabangabo. Dukomeze ku murongo wa 5 haravuga ngo ariko akunkumurira icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyaba. 6 babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye, barahindukira bati ni Imana. Yesu nashimwe. Ibyo ukora bikora utitaye ku bantu, abantu bima amaso mwene data, abantu bima amaso muvandimwe. Mu ijuru dufite Imana. Uyu munsi dufite ubuhamya bw'abantu benshi dukwiriye kureberaho, dukwiriye kumviraho Imana yagiriye neza. Dufite ubuhamya bw'abantu benshi bahamagawe mu bihe bigoye. Dufite ubuhamya bwa Meshaki na Saduraka na Abedenego ubwo bajugwaga mu itara ry'umuriro. Iyo tubyumvisha uyu munsi wa none twumva ari ibintu bidashoboka, ariko ni nkuko natwe muri iyi minsi duhagazemo hari abantu tuzajya tubwiriza bakumva ko bidashoboka, hari abantu bazagenda bumva amateka bakumva ko ibintu byabayeho bidashoboka, ariko mu ijuru dufite Imana. Nimukomere. Imana yaguhaye urubyaro yari ifite impamvu yaruguhaye, kandi nawe Imana yarwimye, ntabwo yarukwimye, ahubwo ni igihe kitaragera. Komera ushikame. Imana izaguha urubyaro kandi mu gihe gikwiriye. Imana izaguha abana beza kandi mu gihe gikwiriye. Imana izaguha umugabo wa mukobwa we kandi mu gihe gikwiriye. Imana izaguha umugore mwiza wa musore we mu gihe gikwiriye. Reka kwihuta muri ibi bihe. Njyewe babwira Imana yankoreye ubukwe mfite imyaka 28. Uyu munsi mumaze imyaka 8 nshatse. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana 3. Ariko nanjye nkubwiye ibyo Imana yankoreye byagutera gukomera. Yesu nashimwe. Ndi mu bantu, njyewe fiance wanjye twamenyanye mu mezi 3. Mezi 3 tuyakuramo ubukwe, kandi nta kazi ngira, nta shinge, nta rugero. Ariko uyu munsi ndi umubyeyi. Uyu munsi ndi umubyeyi, mfite urugo rwiza. Ariko wari kumbona mu myaka 10 ishize, ntabwo ari kubona Shizirungu uyu munsi. Ariko Shizirungu wa kera ntabwo ari uyu munsi. Yesu nashimwe. Uyu munsi ndahamya Imana, uyu munsi ndashima Imana, uyu munsi mfite ubuhamya bwagukomeza, uyu munsi mfite ubuhamya bwaguhindura, uyu munsi mfite ubuhamya bwinshi bwakomeza butunganya imyaka. Mu mashuri mwicayemo muhamye Imana, muhamye Kristo, muhamye ko Yesu yapfuye agazuka, muhamye ko mu ijuru dufite utuvugira, dufite umuvugizi. Bibiliya tuvuga ngo umwenda w'urukinjira atabutsemo 2 kugira ngo buri wese azegerereyo. Uyu munsi turi abagabo bo guhamya Kristo. Yesu nashimwe. Imana ikomeze ibahe umugisha, kandi ndabizi neza ko tuzasubira. Ariko ijambo nakubwira, kura amaso ku bantu, reka kwiringira abantu. Muri imbyuzi umukuru avuga ngo abiringiye abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni.
aravuga ati ariko Yesu ntabwo ujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Asoza avuga ngo habwe ikuzo umwami wanjye kuko niwe ubikwiriye. Yesu nashimwe. Haleluya. Imana yo mu ijuru habwe icyubahiro iduhaye umwanya kandi namwe bemereye ko tubana. Ndabashimiye kandi muri byose mukomezanye, muri byose mukomeze mwibukiranye ko umuhamagaro twahamagariwe tugomba kuwukora kandi neza. Reka dusoze dusenga Imana. Mana turagushimye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ushobora byose kubera ko nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yabanye n'abatubanjirije, uri Imana iri kumwe natwe kugeza uyu munsi. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tugushimiye kubw'uyu munsi wa Mana we wemeye kubana natwe, watugiriye neza, waturinze, ndetse nkweretse bene data badukurikiranye kuri uyu munsi. Reka ubahe umugisha, reka kandi nabo biyereke ubwo ugendera abandi bose nabo ntuze kubasiga. Reka ababyeyi bagirire neza, reka abapapa bagirire neza, reka abasore bagirire neza, reka abakobwa bagirire neza, reka abadafite urubyaro rubahe wa Mana we. Byose tugusaba bifumbate mu kiganza cyawe. Reka abadafite urubyaro rubahe, reka abadafite akazu kabahe, reka abadafite ibyo kurya reka bagaburire, reka ababuze ibyo kwambara bambikwe nawe, reka ababuze aho kuba reka batuzwe nawe. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, ushobora byose kubera ko nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Tugushimiye kubw'uyu munsi, tugushimiye abari hafi mu Rwanda, tugushimiye abari mu bihugu byo hanze, abo bose tugushimiye ko bagirira neza ko ari Imana ubana nabo kandi Imana ibera hose icyarimwe. Tubane natwe rero, ni mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Imana duhana umugisha. Bye bye.